Imana yakumvise kandi igiye kubikora. Hallelujah. Reka dufatanye twese dusabe imvura hano mu Rwanda, Kigali, Burengerazuba, Burasirazuba, Amajyepfo, Amajyaruguru, twature imvura. Imvura ya yindi nziza, apana ya imvura isenya amazu cyangwa itwara ibyo twahinze. Hallelujah. Reka tuzamure amaboko yacu twature imvura mu izina Kristo wa Nazareti. Wera wasiraheri mani kiranuka mani hambaye mani ishobora byose. Uri Imana ukunda abagushaka n'umwete bazakubona. Turifuza kukubona mwami, turifuza kukubona igitondo cyanone, turifuza kukubona uyu munsi wa none. Turifuza kukubona data, turifuza kukubona mwami mwiza, turifuza kukubona wera wasiraheri. Turifuza kukubona gitari cy'amahanga, turifuza kukubona uyu munsi wa none. Turifuza kukubona mwami tu. Turifuza kukubona wera wasiraheri. Turifuza kukubona mwami, turimo imbaraga zawe. Imvura hano Kigali, Burengerazuba, Burasirazuba, Majyepfo, Majyaruguru. Mwami turifuza imvura, turatura imvura. Kigali, imvura Majyaruguru, Majyepfo, Burengerazuba, Burasirazuba. Imvura, turatura imvura. Turatura imvura. Manuri imvura yawe. Amajyaruguru, Amajyepfo. Imvura yawe y'umugisha. Imvura Amajyaruguru, Amajyepfo, Burengerazuba, Burasirazuba, Kigali. Imvura mwami, imvura y'umugisha. Mwizi na sikusa Nazareti. Ukuri Imana yacu, turashima ubuntu bwawe. Turashima favere yawe. Turashima kuri Imana yumva. Turagushima kwa bagutabaza mwami urabumva kandi ugakora. Turagushima ko tukutabaza urabumva mwami. Turagushima ko tugutabaje urumva data. Akira icyubahiro mwami. Icyubahiro cyawe Yesu. Reka twese dushime Imana. Dushime Imana kubera duhaye opportunity ku uyu munsi kandi turagiza gahunda y'ishusho y'amaboko y'Imana. Dusabe no kugenderwa n'Imana mu iki gitondo. Materano ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, imbaraga z'Imana zigaragare. Ushime Imana ko Imana yaguhaye ubu buntu bwo kuza mu nzu yayo kandi ikugenderere wowe ku giti cyawe. Nurangiza kwisengera usengere n'abandi. Reka dushime Imana. Mukunzi mwiza, turashima izina ryawe, turashima ubasha bwawe, turashima gukiranuka kwawe, turashima kuri kumwe natwe, turagushima kwa bakwiringe nagoza kurwana isoni. Turagushima ku buntu bwawe, turashima kuri kumwe natwe, turashima imbaraga zawe, turashima ubuntu bwawe data, turashima kuba tujisha hano mu gitondo. Akira icyubahiro n'ikuzo mukunzi mwiza, turashima imbaraga zawe, uri mwiza kandi ugira neza ibihe byose mwami. Uwo opportunity waduhaye, turabigushimira. Turashima neza yawe, turashima imbaraga zawe. We no ganzo ngino tegeke. Utegeke amateraniro yacu ya mwami. Ayoborwe na mbaraga zawe, mubasha bwawe. Mwami mukiranuka kwawe. Usiga amavuta abakozi bawe. Bene Yazafu basiga amavuta. Mwana wa Yazafu basiga amavuta. Ubasiga amavuta. Ubahindura umuriro. Ubahindura umuriro. Abasemuzi barundi umuriro. Protokolo bahindura umuriro. Mwami uhindura umuriro. Reka imbaraga zawe zigaragare hano. Reka ubasha bwawe bugaragare hano. Reka neza yawe igaragare hano mwami. Mukawe ukore. Ukore. Ikintu cyose mwami, ikintu cyose kitahesha izina ryawe icyubahiro, turakirukana, turakiboha no kujina kudaturwa, turakirukana mu kidaturwa, imbaraga z'ikuzimu, turazirukana mu kidaturwa, imyuka y'amarimbi, imyuka y'abarozi, turakirukana mu kidaturwa, wizinesi kusa Nazareti. Turamamaza imbaraga zawe ahantu, turamamaza ubwiza bwawe ahantu, turamamaza igikundiro cyawe ahantu, turamamaza imbaraga zawe mwami. Dushize ibendera ryawe butsinze ahantu, kuko uri Imana ishobora byose, kuko uri Imana itegeka, kuko Imana ikora. Akira icyubahiro n'ikuzo, tugukomeye amashyi n'impundu, byose ni byawe mwami. Akira icyubahiro mwami. Akira icyubahiro mukunzi mwiza. Akira icyubahiro nyakura ku ngoma. Akira icyubahiro wera wa Israheli.
akiri cyubahiro mwami mwiza akiri cyubahiro data akiri cyubahiro mukozi mwiza akiri cyubahiro data akiri cyubahiro akiri cyubahiro akiri cyubahiro data haleluya reka tufatanye na Azafi mu guhimbaza imana buri muntu wese ahimbaza imana ku giti cye nkurebe mugenzi wawe nkurebe umumazanye nkurebe mufasha wawe wowe nyine n'umutima wawe uzamure muka wawe n'ubugingo bwawe n'ubwenge bwawe uhimbaza imana yawe ko imana ari gufitiye umugambi haleluya kariwaza katumuzamurira icyubahiro wa mwami Mami tuguha imitima yacu mama uyu munsi imitima yacu akira mami akira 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 bigeze amazi y'ubugingo itembe amasoko yari yarasibye yongera zibuke mu izina rya Yesu Kristo tugushima iryo ni ryo sengesho ryacu uyu munsi mwami See you with Jingo, I name Hokani.
munsi mami ni wowe shaka uyu munsi ni wowe nkeneye mami uyu munsi ni wowe shaka mami uyu munsi ni wowe dushaka papa ongera dukoreho ongera dukoreho Shaka kuba wifuza Dashaka kuba wifuza mami Shimishu mutima wawe wawe wera Zamu yugo ganye ganye Fuzamani Fuzamani Fuzamani
ndakwifuza mwami ndakwifuza Soko y'ibyishimo, niwe soko y'umunezero, niwe soko y'ubutsinzi, niwe soko y'imbaraga, niwe soko mwami. Birende undutagira umugayo giza buzirine giza buzirine nge mukunzi wanje iwo wora wora huzu yubundu ugira neza tegi Queen.
bugufi mwami na kindi cyatuzanye uretse kugushira hejuru mwami Yesu ni wowe ukwiriye mwami w'abami ni wowe ukwiriye mwami Yesu haleluya oh haleluya oh haleluya Yesu shimwe mwami Yesu ntewiteka ryo kuba hano mu bwiza bwawe hano niho wanjye
Petero asubiza Yesu amagambo meza cyane. Petero aramubwira ngo ese twakuvaho tukajya kuri inde kari ufite amagambo y'ubugingo kari wowe soko imara inyota kari wowe byiringiro bitadukoze isoni nibyo hahirwa ishyanga rigufite nk'imana yaryo haleluya hahirwa ubwoko witoranyirije ukabucunguza amaraso y'igiciro uri byose muri byose uri imbaraga zacyo tunaniwe haleluya uri igihome kidukingira imyambi y'umubisha ese ninduhwanye nawe ese ninduhwanye nawe ese ninde wasa nawe ese ninde wera nkawe ukwiriye amashi ukwiriye impundu ukwiriye gushirwa hejuru urabera